Ucyo terura ucyo mwa nuko ndanda urubavu nda ujye uterura gake, gira gake, ariko ngo biri kugira ucyo manura pole pole, nuko sha alalala. Icyo ni sawa. Ni sawa da. Segura sha, segura kandi orororororo. Aha. Sha, ni igiki ushyizeho? Gutya. Biragerageje, ariko uretse numve sha ko wajyangize ku cyuma 200. Kandebe ikindi. Gira gira kareba sha, ubuzima buri kunziga. Utya. Ucyo. Nawe unarashaje. Una gatoya. Nibyo mwa kabaye akanjye pe niko bimbwiye iki? Yego. Sha, sohoka sha, gisohoka ndagagara utari hano. Abaneza n'agatebe ahubwo. Shahu we. Niko bimbwiye, nakubwiye ngo iki? Kamaze ndebe agatebe ahubwo. Kino Ndaje. kibyo nikijya kinzigaho ndimeze nka Nawe ndi rwose. Naho ubundi bimbwiye. Urubori rwose, uri kubabara he? Ye. Uri kubabara he? Shahu we, si rwose ko ndi kumva nta rubavu mfite. Imbabara zo zaragiye kera. Urukumva zarakabi. Rwose nubwo ugiye wari unziho iki rwose, ikibazo cyo cyari kindi. Uyu ba muduri wacurangaga se? Oh. Wancurangiraga umuduri mwa ngiye ngiye iki? Ingi. Ngiye iki? Yegi. Ngiye. Yego. Ngo esha nakweme nagukundaga. Shaurembe uko mva. Bigenze ute? Buretse sha, ijuru ndi kuribona mwe mbere rero yuko mva. Shangura z'umwuka mwa sha, kino kijyanye si icyo nguraza umudaho. Nuko. Umudaho uzaguzirikane na ya safuriya nini. Ya safuriya nini uzayicungane na ya sahani. None se ugiye he? Sha, ijuru naribonye pe. Waribonye Dore se? ngaho ngaho hara sha, oh, sha, bimbwiye. Yego. Naho ubundi uzabikomereho na ya radiyo. Ya radiyo warayikundaga rwose. Ndamusanga yora saza ko ndikubona kiryamye hanze. Nyira bana. Yego. Umusaza ko ndikubona yaryamye ra. Byihorere sha, byihorere. Mwe muze. Ndabarubara. Muze. Nushaka umureke, no sikore ngaho yenda kwigendera. Yenda kwigendera, mwamwihorere. Muze yarwaye ryari? Amaze iminsi biragwaye. Ejo bundi rero nabwiye ati reka tujye kwarura ibyo kurya, mbona aratamiye. Ngende ko bikomeje gukomera ra. Byakomeye pe. N'umusaza rero namukundaga pe. Yewe dawe. N'amanyanga ye. Afite amanyanga se? Umusaza uramuzi? Oya, ni ukumubeshyera. Korubo umva. Kumubeshyera. Ahubwo kabe ndubwira ndebe wenda hari ataza gufata ariye. Ndebe wenda. Mbe muze, none ko nayo ishaka bya biceri nahombye rero, akabari kabereye aho, none nti nabikura he? Umva icyo gihe curacura. Muze. Urambwiye ngo Bya biceri. Gaceri habe karindagira ngo Ngwiki. Biceri ziri kubinda badahutse. Wayinywaga uri gusuka mu muvo. Ahubwo sha, urwagwa rwawe ninde uzajya urarunywa? Nimba ari ibyo ngibyo si Ninde icya mbere umva, nakibonye. Yewe. Izi zirangwa yewe, nabonye ahandi nakura ubwishyu izi nkweto. Ninde ukoze Izi ku ngizi ni kuguru? ugushyira ngaha. Ninde ukoze ku kuguru? Niwe twagutera umwaka. Ninde ukozeho ariko? Byo muze wambaraga ibi. Arararara. Ariko nta n'uduceri ufitera. Yawe, ndagiye Ndasigara ugize kuriye bwino ubwishyu nabubonye. None se Ugumaho. Uri kugira ko ndi Ngaho kugira ngaho nabibonye muno. Nonse ko ndi kumva ibirenge bikonje cyangwa ari kumbatiranya na runo Muze, byagenze ute? Yari amabuye gavuye kubera nasize umusego, byagenze ute? Amabuye se? Cyane amadeni gawe. Ibiki kadeni habi karindagira amadeni se shahu? Ugiye gupfa nabi we n'amadeni yewe. Abe ngiye mu nzu ndebe da. Shahu we, bose ndanagiye koko. Ese muze, ye nanjye kejya kureba utuboga, none nakundi waje ukamanza ugakoramo. Uvuze ngo Yewe, utuboga. Uvuze ni ibiryo. Eh.